Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania, nibiducumbikire ariko ntitwibagirwe ko turabana mu Rwanda. Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania, nibiducumbikire ariko ntitwibagirwe ko turabana mu Rwanda. Uburayi na Amerika, Aziya na Oceania, ibihugu bya Afurika biraducumbikira ariko ntitwibagirwe ko turabana mu Rwanda. Twongeye kubasuza mwese abadutega amatwi mu biganiro byacu bitandukanye ku biyaga bigari, cyane cyane ku Rwanda. Mu kiganiro cy'ubushize tubaha incamake n'isesengura twakoranye na Jean Baptiste Nkuriyingoma ku nzira y'ubutwari, igitabo cyanditswe na Institut Sendashonga. Twagarutse ku bintu bitandukanye by'inzira y'ubutwari, tubasezeranya yuko tuzabagezaho ibiganiro bitandukanye. Abari bitabiriye uwo munsi yo ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu i Bruxelles bagiranye bakorera muri Institut Sendashonga. Twabasezeranyije rero kugenda tugaruka gahoro gahoro kuri ibyo biganiro. Kuri uyu munsi rero ndagira ngo ngaruke ku kiganiro cya François Munyarugerero, ikiganiro inzira y'ubutwari gikubiye mu nyandiko ye yise inzira y'ubutwari, kiri muri icyo gitabo inzira y'ubutwari nyine Jean Baptiste Nkuriyingoma yadusogongejeho tukanasesengura. Muri kukigarukaho rero ndagira ngo noneho umwanya urambuye ikiganiro yagejeje ku bari bateraniye aho ngaho kuri Institut Sendashonga. Abari bahateraniye twibutse yuko bari baturutse impande n'impande mu bihugu bitandukanye, mu moko atandukanye, ndetse n'abandi batavuga rumwe n'ubu ngubu bose bari bahahuriye, b'abanyapolitike bo muri RNC, abahoze muri RNC imwe hanyuma bakaza kwicamo ibice, abahoze muri FDI inkingi nabo bakicamo ibice, bamwe bakajya bandahaye bakajya ukwabo, bankiko bakajya ukwabo, abandi bagasigara muri FDI ya mbere. Bose bari bahateraniye. Icyashimishije nuko barangije neza umunsi neza, ahubwo ugasanga ndetse bamwe muri abo ngabo buhamya baduhaye nk'uko mwabyumvise mu biganiro byahise bavuga bati Institut Sendashonga ishobora kuba n'umuhuza ahubwo wo kurenga ayo macakubiri ya politike, ubutiriganya cyangwa se twavuga ubutindi mu bitekerezo, bakareba ahubwo inyungu z'igihugu. Reka noneho mperero umwanya ugaragara uyu mutumirwa wa Institut Sendashonga François Munyarugerero atugezeho ubutwari icyari cyo. Intwari ni iki? Wayitandukanya ni n'abandi bihanduza cumu, wayitandukanya gute n'abantu bakurikiye inyungu zabo, bakaba bakwica n'abantu ariko abantu bakaba bita intwari ariko atari byo biranga intwari. Reka tumuhe umwanya rero. Ni nyuma y'aka karirimbo ka Kizito Mihigo nawe bamushyize muri iyo nzira y'ubutware. Turagira ngo rero nkuko yaramaje kubidutangiriza twongeye tugaruke no ku ndirimbo ye, tumuhe uwo mwanya atwigishe koko inzira y'ubutwari koko kwigaragarira ni mu bihe byinshi, nkuko mu kiganiro cy'ubushize nabibabwiye ngewe ndahubwo yuko umuntu bashoboraga kwita nk'icyo gitabo inzira z'ubutwari. Kizito Mihigo rero mu nzira z'ubutwari we yahisemo kujya aririmba akerekana ubutwari cyari cyo. Reka tubanze twumva ko karirimbo ka Kizito Mihigo, hanyuma noneho twumve impanuro ye, hanyuma noneho duhe umwanya François Munyarugerero adusobanurire inzira y'ubutwari cyari cyo. Kizito Mihigo, umwanya ni wawe. Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania, nibiducumbikire ariko ntitwibagirwe ko turabana mu Rwanda. Amerika n'Uburayi, Aziya
Aziya na Oceania ibiducumbikire ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda Uburayi na Amerika Aziya na Oceania ibihugu bya Afurika biraducumbikira ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda turagenda tukiga tugakorera amafaranga tugashaka akazi tukiyubahisha tukagira ijambo tukereka amahanga ko Rwanda wareze neza ariko ni hahandi dukenera kugaruka ku isoko kuko utazi yava ntamenye yajya Amerika n'Uburayi ibihugu byose Aziya na Oceania isi yose ibiducumbikire ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda Amerika n'Uburayi Aziya na Oceania ibiducumbikire ariko ntitwibagirwe ko turi abana b'u Rwanda isi yose Amerika Aziya na Oceania ibihugu bya Afurika biraducumbikira ariko ntitwibagirwa ko turi abana b'u Rwanda Yego Kizito Mihigo aragira ati Uburayi na Amerika na Aziya na Afurika ndetse n'ibindi bihugu byose bidukikije mu biyaga bigari biraducumbikira ariko ntidushobora kwibagirwa na rimwe ko turi abana b'u Rwanda ibyo ngibyo ni byaranze Sendashonga akaba ari nayo mpamvu twaje gukurikirana ababyitabiriye abaje gushaka amakuru baje guhura n'abandi mu banyapolitike akaba ari byo byaduteranyije hano tuza kwibuka yuko nyuma yo gutatanira hirya no hino kubera ubutegetsi bubi buranga igihugu cyacu Sendashonga nawe yagaragaje yuko aho yari ari amerewe neza mu muryango w'ubumwe mu muryango w'ubumwe bw'isi yose ni ukuvuga ONU yari afite intebe nziza yari afite imyanya myiza ariko byaramunaniye aravuga ati arashyuha ntiyibagirwa wambeho byose murancumbikiye ariko amaherezo ngomba gusubira iwacu mu Rwanda nibyo rero byamubayeho asubira mu Rwanda koko ageze mu Rwanda ananiranwa na FPR inkotanyi nayo yari yarahunze igihugu muri za 59 abana bakagenda bavukira mu mahanga ariko bakavuga bati tugomba gusubira mu Rwanda Sendashonga rero nawe yashoboraga kwigumira muri uwo mutaka w'ubushyuhe bw'imibereho myiza y'i Burayi yo gukora mu kazi gakomeye akabona imodoka akabona abarinzi akagira gute ariko byaramunaniye aravuga ati nta cyaruta ku isoko nta cyaruta igihugu cyanjye cy'u Rwanda nicyo Kizito Mihigo atwibukije reka noneho duhe umwanya rero duhe umwanya Sendashonga Jean Baptiste Nkuringoma atugezeho uko byifashe nyine ibyo bari bateguye n'ukuntu umutumirwa François Munyarugerero icyo ari cyo no kugira ngo tumenye uwo muntu ugiye kutuganira uwo ari we ngaho rero umwanya ni wawe Jean Baptiste Nkuringoma hanyuma none duhe akanya François Munyarugerero ibyabaye murabizi Victoire Ingabire ubu ngubu ari muri gereza kuva icyo gihe ibyo byabaye twibuka abandi bantu nabo bari bafungiwe ubusa nka Theoneste Niyitegeka wafunze kuva bwa mbere amatora yaba kuva FPR yafata ubutegetsi amatora ya mbere yabaye mu 2003 uwo muntu wiyamamaje baramufashe baramufunga kugira ngo atazongera kwiyamamaza ubu aracyari muri gereza ibyo byabaye turimo no kwibuka abandi bantu banasanzwe nk'abaturage baturutse Cyangugu abantu bamwe barabisekaga bibaza ibyo ari byo abantu biyise ngo intwarane za Yezu na Mariya abo bantu bahagurutse Cyangugu bashaka tike bajya i Kigali bajyanywe n'ubutumwa bwo kubwira Kagame
bati rwose uri umunyagitugu ibyo bintu bihagarike, nyamuna gerageza ugabanya icyo gitugu, nibyo Yezu na Mariya barimo kugusaba. Nyamara abo bantu b'intwarane za Yezu na Mariya bavugaga ibintu natwe twifuza kuvuga, twifuza kubona abantu babituvugira. Twasanze rero ari umwanya ukomeye wo kwandika, tukagerageza kwegeranya abo bantu bose bagaragaza ibikorwa bikomeye tubona biri mu nzira y'ubutwari. Nguko uko icyo gitabo twagitekereje. Ntabwo ndi bwinjire mu nyandiko zose ziri muri iki gitabo, ariko ndagira ngo mbabwire ko tutajyaga kugishobora iyo tutabona abadutera inkunga. Twarirebye mu bushobozi bwacu dusanga tubaye bake, ariko turavuga tuti dufite abantu dusanzwe dukorana batari muri institut bashobora kudutera inkunga. Abo bantu turabegera, uwo dusabye wese akatubwira ati rwose icyo gitekerezo ndagishyigikiye, nimumubwire icyo nabakorera ngikore. Abo bantu bamwe bari hano bagiye kubaha ibiganiro, ntabwo ndi butindeho, ariko byaba byiza yuko nibura mbabwira amazina yabo bose hamwe, hanyuma bamwe muri abo ngabo harimo babiri batatu bari buze kubaha ibiganiro bakababwira ku nyandiko zabo. Ntabwo tubasaba kuvuga buri wese inyandiko ye ngo ayirambuye, kuko turibwira ko abasomyi nabo bafite uburenganzira bwo gusoma, bwo kuryoherwa n'inyandiko zabo. Akaba ariyo mpamvu tubasaba kuza kuduha umusogongero gusa. Ndagira ngo rero mbabwire amazina y'abantu badufashije, nabo mu by'ukuri turabona ari ubutwari bagize. Akaba ariyo mpamvu numva nababwira amazina yabo hano. Hari Dr. Francisco Xavier Munyarugerero, ntabwo ndi buvuye inyandiko zabo kuko baraza kubyivugira. N'abatari hano, abantu baguze igitabo cyangwa bazagisoma bazabona ibyo banditse, ariko njye ndashaka kuvuga amazina yabo. Hari Dr. Francisco Xavier Munyarugerero, hari Pacifique Kabarisa, hari Emmanuel Senga, hari Yohani Claude Nkubito, hari Yohani Maria Vianney Ndagijimana, hari Innocent Biruka, hari Yohani Damascene Ntaganzwa. Abo ngabo nibo badufashije, batari abo muri Institut Sendashonga. Abanditse inyandiko ari abo basanzwe muri Institut Sendashonga, nabo ni babiri, ni batatu. Hari Siriaka Sendashonga Nikuze, Madame wa Nyakwigendera Sendashonga, hakaba Yohani Claude Kabagema, uyu umaze kutugezaho ijambo mu kanya, hakaba nanjye Yohani Batista Nkuringoma. Ntabatindi rero ndagira ngo nsabe Bwana Francisco Xavier Munyarugerero kuduha ikiganiro ku ngingo y'ubutwari. Turimo turavuga inzira y'ubutwari, turavuga abantu babaye intwari, tubona mu rugamba turwana dushaka demokarasi. Twasabye mbere yo guha ijambo abatanga ibiganiro, natekereje yuko wenda bitari ngombwa kubavuga, kubera ko mu gitabo twanditse twabahaye twagennye akanya gato ko kuvuga umwirondoro wabo muri make. Ariko kubera ko abarimo gukurikira ibi biganiro bose batarasoma igitabo, natekereje wenda ko byaba ngombwa kuvuga muri make abantu batuganirira bari. Mbabari rero nubwo Munyarugerero nagomba kubivuga mbere yuko atanga ikiganiro, ariko nagira ngo mbabwire ko ari umuntu w'impuguke cyane mu mateka, ndetse no mu bumenyi bw'indimi.
akaba afite impamyabushobozi y'ikirenga mu mateka, akaba ari umuntu wanditse ibitabo binyuranye. Hari igitabo cyitwa réseau politique, reka ndebe neza ndumva cyitwa réseau pouvoir opposition la compétition politique au Rwanda. Hari n'ikindi cy'ubusizi yanditse cyitwa Rayon Zeniwe, yanditse n'ikinamico yise Inumura Passeur, ngira ngo yarazi ibizaba mu gihugu cyacu. Ikinamico yitwa ngo Inumura Passeur, yanditse kera, ndibuka ko bayikinaga muri universite kera, ntabwo intambara yari itaraba, ntugire ngo wenda yanditse nyuma ya genocide, yanditse kera asa naho ateganya ibizaba. Uretse ibyo ni umuntu wakunze kwandika cyane, abantu benshi bari bamuzi, n'ibi biganiro byacu ntabwo ari ubwa mbere abijemo. Nkaba rero ngaho nagira ngo nongereho ko ntabwo nari namuvuze, nari nateganyaga yuko byanditse mu gitabo, ariko kubera ko abantu batarasoma icyo gitabo, ni byiza ko abantu bamenya ubaganirira, n'abaza kubaza ibibazo bakaba bazi uwo ari we. Munyarugerero kutubwira ubutwari icyo ari cyo, kubwira abanyarwanda bazasoma iki gitabo ubutwari icyo ari cyo. Murakoze bwana Nkuriyingoma kwa mumpaye ijambo. Namwe rero bayobozi ba ICID, bashyitsi bahire abo Bubiligi gusa, ariko n'abandi bose bavuye imihanda yose, hano bavuye kure cyane ngo bavuye iyo giterwa inkingi cyangwa iyo iterwa inkingi, ndabasuhuje kubera ubutwari mwerekanye bwo kuza kumva ibibazo n'ibisubizo no gutanga ibitekerezo ku butwari mu Rwanda n'abanyarwanda, kuko mbona bukenewe cyane. Ndashimira Institut Sendashonga ubutwari igira bwo gutinyuka, kuko ikintu cya mbere muri isi dufite ni ugutinyuka. Abantu benshi bagira ubwoba ni umuntu nkunda cyane kuvuga, kubera ko muzi mwese byamubayeho. Ubwoba ntabwo ari ubwoba gusa, igihe isi yarogojwe n'imbogo, ntabwo kari katewe n'imbogo, noneho babura wayica. Umugabo witwa Bwoba arakugendera ajya gututira ibiti mu ishyamba, ageze akutana na ya mbogo yananiranye. Imbogo imubonye sinakubwira, iramugerekana, nawe arirukanka amaguru yabangira ingata. Agize Imana aburahura n'igiti, ajya mu bushorishori bwacyo, kubera ubwoba arakomeza ararenga, yikubita ku mugongo wa ya mbogo yamuhigaga. Imbogo nayo ivuga iti wakagabo wumva ko wigenje akawe karangiye. Nayo nabati nawe akora bwabaga, afata amahembe yayo, barakomeza baragenda baragigana, ariko iramugenda. Uko igenda ajya ahandi abasirikare b'umwami bari baganje. Umwami avuga ati nko Kanyarwanda, ya mbogo mwari mwarabuze wiyica, dore bwa bwoba bw'akagabo k'agakene kananiranye karayizanye, nimugire vuba muyidukize maze turi ko twabigenza. Abasirikare bari bavuze ko bayica, barahitana. Ubwoba ahinduka intwari atyo, ahinduka intwari. Gese ko mbibona ntabwo ari intwari ubwoba ni bwoba nyine. Abantu benshi bameze nka bwoba rero muri isi, hari ubwo bagwirira bagahinduka intwari batabiteganyije. Ubwo bwoba ngira rero yewe bintera ubwoba kurusha ibindi byose, kubera ko hari abantu bafata n'ubutegetsi ari ba bwoba bibagwiririye, noneho bwa butwari bugahinduka kimwe gita ubufura, les anti-héros mu Gifaransa. Intwari rero ni ikindi, ntabwo ari ugufata ubutegetsi cyangwa se gukora ibitangaza bikugwiririye. Bisaba ko umutima wawe, umutimanama wawe kugiramo inama, kandi bikagirirwa abantu bigambiriwe, byafashe igihe. Mu gihe rero Nkuriyingoma na bagenzi be na ICID bambaza gukora ikiganiro ku butwari, natekereje kuri ubwoba, nk'uko ko nari bitangaza. Icyiza n'ikibi biragendana. Ubwoba bwishe abanyarwanda bazakizwa n'ubutwari.
muti kubera iki? Kubera ko niba mukurikira neza amateka y'u Rwanda kandi abenshi muri mwe nzi ko bayazi, mu Bwiru hahozeho icyo bitaga inzira y'urugomo. Inzira y'urugomo bwari uburyo abakuru b'ibwami bakurikiye ubwami bwa Karinga barebaga uburyo umunsi umwami yapfuye cyangwa se nako umwami nta faratanga ariko bavugaga ibizakurikiraho kugira ngo asimburwe, niba hazaza amadumbu cyangwa hakaza imidugararo mu gihugu, noneho bagateganya inzira y'urugomo. Ijambo urugomo ni ikintu kibi cyane kuko mu Rwanda hari urugomo rwinshi cyane. Urugomo ruri mu Rwanda ni rubi rwose kuko umuntu arakureba akakuhitana kubera ko afite ingufu we ntazo ufite. Mbona rero urugomo ariko rugomba gucibwa. Iyo nzira y'urugomo yabaye ishingiro ry'ubutegetsi mu myaka n'imyaka mu Rwanda, iki mu mitwe ya bamwe igomba gushira kuko urwo rugomo ni rubi cyane. Mu bwiru bwa kera twagendeyeho, ubona n'ubu ngubu dusa nkaho tugenderaho, ufashe ubutegetsi wese asa n'uwigarura, igomba kuzacibwa n'inzira y'ubutwari. Niyo mpamvu umutwe w'iki gitabo ukunda cyane inzira y'ubutwari. Inzira y'ubutwari ni uburyo Isidi yabonye kugerageza kwibahiriza kugira ngo twereke abakiri ba bwoba cyangwa se batazi ko bari bo hari indi nzira ishobora guhindura ibintu, wenda bidaciye mu masasu. Nubwo mbona mu gihugu ngo ejo bundi bayemeje ko umuntu wese ubishatse wifite azagura imbunda, ndumva batujyana mu kumarana. Nubwo hambere bigize gutwara abandi ngo bafashe imihoro, yahindura intwaro byakomeye. Nkibaza aho abagenga igihugu cyacu baganisha igihugu batoza abantu kuguma mu nzira y'urugomo bibaye ngombwa. Ibyo byose nzi ko mu bitekerezo tutabisangiye, tugomba kubishakira inzira ibica, ni inzira y'ubutwari. Mu Kinyarwanda rero bavuga bati urata intwari abanza izi iwawe. Iwacu rero birabatangaza ko niba akoze cyane ni mu isi dutuye, niho iwacu ntabwo ari nini cyane sina ntoya, ariko niho twese dutuye kuko tuhasangirira akabisi n'agahiye. Mvuze gusangira ni ijambo nkunda cyane, niba ari uko navutse mu muryango munini nubwo benshi bigendeye, twakunda gusangira, buri wese agakoramo, ufite itama agatera itama, ufite rito bakamubikira kugira ngo ataza gucikana. Gusangira ni ikintu gikomeye mu Kinyarwanda. Gusangira byabaye ingwe mu Rwanda no mu isi yose, kubera ko iyo usomye igereranya ku isi usanga 20% ry'abaturage bafite umutungo wo mu rwego rwa 80%. Ni ukuvuga ko 80% ry'abaturage batuye isi, 20% ariko bagabana, kandi nabo wajya kureba muri ubwo bukene bw'ibihugu bya 80% biri ku isi, ugasanga mu gihugu bwacyo 20% none bafite 80% bya bwa burafarafu cyangwa za miyete mu Gifaransa basigaje nabwo bakazigabana. Mwibaza y'icyo umuturage udafite kivurira asigarana. Isi yacu ntabwo dusangira akabisi n'agahiye, dusangira icyo dushoboye, ariko mureke dusangira ijambo nibura, wenda ryo rizatuma tumenya aho byose bipfira. Hari abo inda zarenze bihaye ijambo n'ubutegetsi bwose bumvisha abasigaye bose ko mu by'ukuri bagomba kubabera abacakara. Iryo jambo ubucakara rirakomeye kubera ko turivuga cyane iyo turebye ibibazo by'uruhu cyangwa tukareba ibibazo by'abakene mu bihugu, ariko ubucakara muri isi bureze. Ubucakara aribyo bita esclavage mu Gifaransa, ni ugufata umuntu ukamuhinda nk'igikoresho cyawe kugira ngo umubyaze umutungo. Abo rero mu by'ukuri bashaka ko tubahera, abenshi babera abacakara, babimenya batabimenya, babyemera batabyemera, byose bikaba ku ngufu n'amanyanga. Ngiye inganzo ivukamo intwari zirwanya abo bibone banyamurengwe. Inzira ni ndende kandi iracyakomeza kuva umuntu yagira umutima nama umuhwitura buri gihe umwibutsa ko umuntu ari nk'undi. Ubu ku isi turi miliyari zigeze kuri 7 cyangwa zirarenga. Buri wese tuzi ko yavuye mu ntanga ebyiri zahuye,
izi ngabo zimaze gusiganwa bikomeye no gutsinda yasarwa y'amarathon zikurikiranye intanga z'ingore. Ngiye nkunda igishushanyo mvugo bita metaphore mu gifaransa, kubona ukuntu umuntu avuga akantu kamwe gashaka uburyo gasiga izindi miliyoni ziri gakora akantu kamwe bikabyara umuntu akazavamo igihangare. No mu butware rero ni kimwe, ushobora gusanga miliyoni nyinshi zizakizwa n'umuntu umwe uzitanga akazitangira. Mu buzima busanzwe nabyo ushobora gusanga igishushanyo mvugo atari mbi cyane. Nuko tukwiyumvamo abantu, tugomba guhumeka buri munsi, buri segonda, buri munota, tukarya, tugakora, tukiga, tukivuza, ngo tubungabunge buri gihe ubuzima buzira umuze. Niho hava rero za ntwari za buri munsi, ko turiga tugakora. Hari abantu benshi bakora ibitangaza kubera ko bashobora no kubaho ubwabyo akaba ari igitangaza kubona baramuka. Bamwe babishimira Imana ngo bafite impamvu. Utigize arapfa akazima, ariko muzi neza ko inkeho itsindanwe yeze. Twiyitaho yego, ariko tugomba kuko turi ba magirirane. Iyo ugiri wenyine nta kintu kiba gisigaye uretse guhura n'urupfu. Intwari rero twataramiye uyu munsi ntabwo ari izo gusa zihumeka buri munsi zigashobora kubaho no kwita ku ngo zabo. Hari za zindi zifite umutima n'ibikorwa by'indashyikirwa bigamije kugeza isi n'abayituye ku kuri, ku bwiza, ku byiza, ku burenganzira busangiwe kuko ijambo gusangira bikomeye. Kugira uburenganzira wenyine abandi bafite ibibazo ntacyo biba bimaze. Izo ntwari rero zitandukanye cyane n'abandi ndise ibifura ba anti-hero nk'ababwoba nababwiye, byose bigwirira bajya no ku butegetsi bakifata kiyora nyundo yari diyama bakayitera inyoni. Intwari kandi zitandukanye n'abagome, abo bita les méchants, babandi bakora ibikorwa ndetse binakabije bihambaye ariko bibuza ubumanzi, nta ndangagaciro y'ubudakemwa irimo. Hari kenshi igihe rubanda rubitiranya n'intwari, cyane cyane iyo urwo rubanda abo baturage batwariwe ku ruhembe rw'umuheto. Ingero murazibona mu Rwanda nk'ubu ngubu biraganje. Bashobora gufata les méchants, abagome nk'intwari. Ibyo bintu rero mujye mubyitondera. Abagome bose ntabwo ari intwari, nuko bakora ibikorwa by'itangaza. Aho mujye muhibuka. Muri izo ndangamirwa navuze arizo intwari, ibifura nk'ababwoba n'abagome, intwari zigira uko zivuka. Muri abo bana batatu aho bigira umwami yigeze kuvuga harimo uwibwira, ubwirwa na tereriyo. Tereriyo rero niwe yakunda gusita cyane ati ni gasambi gatanurwa. Sinzi niba muzi kera mu giturage umusambi wabaga amaze gukora wararangije imirimo yawo bakawushyira hanze kugira ngo abantu bajye wihanagurizaho. Imvura ikagwa, izuba rikava, ibyondo bikajyaho, ka gasambi kagahoraho katanurwa. Nguko abaturage bacu babaye, buri wese aje abihanaguriza ibyo ashatse. Ariko rero dukeneye babandi bibwira kugira ngo bavane ubwirwa na tereriyo muri ubwo gucakara navuze kuva kare. Abo bibwira rero ni bande? Ni babandi bashobora kumva kare, kureba kure, gufata amasomo y'ibyo babona bakabigorora iyo bibangamira uburenganzira bw'umuntu. Aho harakomeye cyane. Turatora, turiyamamaza, turatorwa, twagera ku butegetsi. Icyo dukora ni iki? Ni ugushyiraho amategeko atuma gusa twuzuza ibifu byacu, wenda n'abatwegere bakabonaho turapfarapfu, abasigaye ntibatureba. Aho hantu rero intwari ibyo ngibyo ntibyemera, kuko iyo uriye wenyine iruhande inzara inuma ntacyo biba bimaze. Gusangira, gufatanya no gutera imbere nibyo bishoboka. Intwari z'u Rwanda rero ndavuga izivuka mu Banyarwanda, zishobora kuboneka mu nzego nyinshi. Reka mbere kuyakure ngere mu mbere. Mu rwego rw'isi yose navuga muti tugiye kwisumbukuruza, ntacyo bitwaye.
n'abandi bose bafite aho baturuka. Twese turi abantu, ibireba umuntu byose biratureba, ntawe ugomba kubiduhezamo. Rero niba hari intambara irwanwa tukumva ko abapalestina barenganye, tuzaceceka ngo nuko turi abapalestina. Abayisilamu Suntuci amerewe nabi ngo nuko yabaye Prix Nobel ngo nta kibazo. Oya, nabyo biratureba natwe, kuko ni umuntu urimo kurengana. Umuntu ariho hose arenganira, bigomba kureba umunyarwanda uwo ari we wese, cyane cyane twebwe byagomba kugira icyo bitubwira, kuko tuzi ko kurengana ari bibi cyane. Mu rwego rwa Afurika tuzi ko uyu mugabane wacu wahindutse agatobero. Nanze kujya kure kuko havamo ibitutsi. Bawinduye agatobero, bawinduye mbese nk'agasambi gatanurwa. Ibyo rero kurwanya ikintu cyose gituma Afurika ibunda ubwigenge, ni ukuvuga umunyafurika wirimo nawe akabona ingufu, nabyo byabyara intwari. Abanyarwanda bafite byinshi babikoramo. Mu rwego rwacu rwo mu karere k'ibiyaga bigari, iyo ndebye neza kandi kijye jyenyine, usanga ibiyaga bigari babihinduye Far West. Far West ni cya gihe abanyamerika bagiye bagasanga hari abahinde ngo nuko badafite uruhu rusa rumwe cyangwa badafite imico imwe nabo, bati tubatsembe bo kanyagwa dushyireho bene wacu. Afurika yacu rero ibiyaga bigari mbona hari abantu bigize abo banyamerika barimo gushaka ukuntu bamaramo abahari kugira ngo babe ari bonyine bayigwiza. Ngiye uko mbibona, abibona ukundi muza kunsobanurira, kuko indise afite zirabinyereka, cyane cyane ko nkurikiye amateka nacukumbuye nagize kuba ku nyandiko yo mu myaka y'1910, aho Abadage bari bafite gahunda yo guhindura u Rwanda akarima k'abazungu n'inka n'abatutsi. Mu mbabare ndabivuga uko biri ko nabisomye, k'abazungu n'inka n'abatutsi. Icyo gihe nibwo imigambi imwe yagiye ishyirwa mu bikorwa yo gufata abanyarwanda bamwe bakabohereza gukora muri za mine kugira ngo babe ibikoresho nyine bakore, ariko bave mu Rwanda basige aho hantu kuba hafite amahumbezi hameze neza bazahatunganye. Sinzi niwo mugambi, iyo migambi nk'iyo yandikwa hari aho bayibika cyangwa bakajya, ariko iyo bisomye ukabigwaho uravuga ibi ni ibiki biturimo kugwamo, twabirebye tubona ko bidafite aho byaturutse. Kera muzi ko abongereza bageze kugira umugambi wo gushaka gukora gari ya moshi iva mu Misiri ikagira muri Afurika y'Epfo, yagomba guca mu Rwanda, yaciye mu Rwanda mo kabiri. Icyo gihe Gisaka bakivana ku Rwanda, icyo gihe ba Monseigneur Classe barahaguruka barahagarara kugira ngo u Rwanda rusubirane, ariko si cyo cyari kibashishikaje cyane. Icyo gihe hari hateganyijwe ko ngo kugira ngo akarere kamere neza bakabyaza umutungo, kuko iyo bareba hari abantu bari ibihuru gusa, abantu bahari nta gaciro bafite, bati tuvana abo bantu muri ako gace, abafite ingufu tubajyane hafi ya za Ocean Indien, inyanja y'Abahinde, bajye bajya guhinga imigwegwe izajya idufasha kuboha imifuka yo kuzajya dushyiramo ibintu twavanye muri Kongo n'ahandi hose. Ibyo bintu biriho, iyo mbivuga kugira ngo ni ukubeshyame, iyo bisomye uravuga uti ibi ni ibiki. Aba bantu tubana n'abantu cyangwa tubana n'abantu badashaka ko tugomba kuri isi. Ibyo nabyo ni ibintu bigomba guhagurukirwa, kuko hari intambara ishobora guturuka hanze tugakeka ko ari ibintu byavuye mu kirere, nyamara bifite ingengabitekerezo ifitanye isano no kumaraho na bamwe baturage muri iyi si, sinjye kuvuga birabura gusa. Ibyo ni ibintu bigomba kurikirwa. Ibyaga bigari byacu bifite ikibazo, noneho rero bagize Imana bakabona nk'agace k'abantu kitwara kubo karemeye gutegeka cyangwa se karusha abandi uburanga n'ingufu, bashobora guhera kuri abo bantu bakabakoresha, bigatuma iwacu bidogera nk'uko byatangiye, kuko simba ko ari Rwanda byabitangiye. Aho hantu ho mujye muhazirikana, intwari ishobora kuboneka muri urwo rwego. Ubwo tukagera no mu rwego rwo mu gihugu hagati. Mu gihugu hagati rero aho niho noneho wenda benshi turi bwisange, ibibazo byacyari byose. Hari revolution yakozwe muri 1959, bakayibanda bambonye umutware babica mu makane inshuti zabo bose n'abagitera bahaguruka bahagarara. Ibyo bavuze murabizi, simbisubiramo. Bavuga bati tugiye kureshya twese. Hari ijambo Manifeste de Bahutu yavuze muri 1957 igira iti, bazungu b'Ababiligi muri hano
tubasaba ko muva muri Rwanda ariko mumaze kudufasha guca akarengane, kubera ko umunsi muzagenda tuba twarabafashije, twafashanye twese ko turi abahutu n'abatutsi guhindura kubona ubwigenge, ariko nimara kugenda tuzi ko hari bamwe muri twe bazigarurira ibyo byiza bakabyikwizaho bonyine bakatwibagirwa. Uzasome Jenoside y'Abahutu irabivuga, noneho bakayibanda batera hejuru bati muramenye, noneho abazungu bati mbese ni ibyo, reka tubahe ubutegetsi niba mushobora kuba mwabitunganye. Ibyakurikiyeho murabizi, hari ubwo abantu bibagirwa icyabirukanaga bamaze kugera ku butegetsi. Ntabwo ari babwoba bose mugira ubwoba, ariko ngiye mbona rimwe na rimwe umutima nama ugeraho ugacubira abantu bakibagirwa icyabagena. Simvuga ko bagomba kubona ubutegetsi bonyine, bagomba kumenya ko icyo kibazo gihari cyo gusangira batabeshyana. Amategeko yarusha yabaye, amasezerano yarusha, intambara ibaye, muzi ibyo yavugaga, ateganyaga ko abantu basangira. Nyuma abagiye bafata ubutegetsi ku ruhembe rw'umuheto, muzi ko bagiye babigenza byose, simbisubiramo murabizi, baba babizi kundusha. Ibyo rero iwacu birakomeye cyane. Iki kibazo ni ikibazo cya politiki, kubera ko politiki nigenga byose, nubwo akenshi abafashe ubutegetsi ku ruhembe rw'umuheto babuza politiki kuvuga cyangwa bakayivugisha ibyo bashaka. Ubundi politiki nigenga byose, abasirikare bakumva ibyo politiki bageneye, ubucamanza bukubahiriza politiki iboneye, abacuruzi bagacuruza bagira ngo igihugu gitere imbere kandi abantu basanganye ibyiza by'igihugu. Abandika bakandika bavuga ati habiraguramye nimugorore hariya, ariko cyane cyane ubucamanza nabwita ubutabera bukaberaho kugira ngo bugorore ikintu cyose kibi cyaza kibuza abantu guhutazwa. Cya mbere na mbere kibaka ubuzima. Ikintu cyitwa ubuzima niyo ntango, niyo mpamvu yo kubaho kwa politiki. Umunyapolitiki ubaho aje kwica abantu ntacyo amaze, ashatse bamufata bakamufunga, bamugani n'ubwo nta kundi yo gufunga, ariko bakamubuza kongera kugira ijambo mu gihugu, kuko umuntu nk'uwo ntacyo aba amaze, aba ari umugome. Baba n'isi abagome, ntabwo ari ntabwo ari n'igifura, uwo ari umugome abaje kumara abantu. Mu Rwanda rero icyo kibazo kirahari gikomeye, niyo mpamvu iki gitabo cyabyerekanye ibyo ngo babwiye kuri ba Diane, Umuhoza, Victoire, abo bose bagiye bashaka guhindura ibintu, n'abandi bakoze mbere yabo, n'abandi bativuga cyangwa bigerageza, ariko ugasanga ya politike yazigitswe nta gishobora gutuma bageraho. Ntabwo ushobora kujya kwiyamamaza. Nabonye hano Padiri Ndahimana hari, wakwiyamamaza ute mu gihugu amategeko yo kwiyamamaza ubwayo abuza abantu kwiyamamaza mu by'ukuri. Aho ni ikibazo gikomeye cyane, kuko ni nko kubwira abantu ngo muze dukine, amategeko mu by'ukuri wayakoze ari ayawe, abandi bagomba kuza bakorera gukina bakakogeza kandi bavuga ngo barakina. Ni ibintu ugomba gusesengurwa byitonze kugira ngo intwari zitaha dushaka dukeneye zizadufasha gukemura ibyo bibazo by'inzitane, kuko ntabwo gusa kuvuga ngo turarwanye turatsinze turatashye. Ibyo n'abandi babikoze na mbere n'abandi bajya babikora ntibihagije. Hagomba kuba gahunda igaragara yo kuboneza ko bizakorwa. Niba babwoba bagwirirwa n'ibintu ngo ubutegetsi butugweho umunsi abantu badukunze baduha ubutegetsi, hanyuma se babukoresha iki? Nko gufata imbuga y'umwana, icyo gihe mwese arabarasa akabamara. Ntabwo abatekereza impamvu afite iyo mbuga, avuga ati ni igikinisho mbonye, agakora ibyo abonye. Aho nuko yitondera. Iyo rero ikibazo cy'intwari ni ikintu gikomeye cyane. Politiki igenga byose mu gihugu hagati, ipfundo ryabyo ni ugushyiraho politiki iboneye, ubuyobozi bwiza bwunganira ibyo byose. Iyo bitabaye haba hari ikibazo. Hari abavuga ngo ntabwo bakora politiki, ngo ni apolitike. Abo nabo baba biganirira, kuko muzi neza ko, ndavuga mu gifaransa ko babivuga ngo si tu ne t'intéresses pas à la politique s'intéresse à toi. Wabishaka utabishaka imiyoborere irakureba, kuko iyo ari myiza uyungukiramo, iyo ari mibi uyigwamo. Abakorana nabo bita ngo ni ba apolitique, baba bakora icyo bita mu by'ukuri politique non violente.
ni ikibazo nka resistance, ni ukuvuga ngo ibyo mukora ntitubyeme cyangwa tutabona bitatunoge cyangwa se izo nzira twahisemo, ariko mu by'ukuri turashaka kubaho. Kugira ngo ubeho rero muri politike mbi biragoye. Icyo gihe ushobora gufatanya n'abagira nabi kandi utabishaka, yewe n'abarwana bakora politike, kuko mu gifaransa bavuga bati la guerre c'est faire de la politique d'une autre façon. Umugabo witwa Clemenceau mu Faransa yavuze ati mu gifaransa cyiza ati la guerre est une chose tellement importante qu'il ne faut pas la confier au seul militaire. Kuko ibirebye usanga ko ari ukuri, bavuga ati iyo urasa gusa urarasa, iyo nta ntego ufite urarasa, iyo nta kirasanira, iyo amasasu ashize ushyira amaboko hejuru ukarangije umukino ukaba urarangiye. Ubwo ni uko. Ariko iyo urasa afite icyo urasanira, niyo amasasu ashize ushaka andi cyangwa se ugashaka abaguhandi, iyo ufite impamvu n'intego ikomeye urasanira urakomeza. Mwumva rero yewe muri make ntagombye gukomeza kuba twagiye kinini. Intwari zabyiyemeje nazisaba ko zatura zigashira amanga zikarwana inkundura. Umugabo witwa Ngomani iki gitabo cyitwa Inkundura ni ijambo ryiza cyane. Kurwana inkundura mu Kinyarwanda ni ikintu gikomeye, ariko iyo nkundura nsaba mvuga hano nanjye ishyigikiye ntabwo ari itsembatsemba cyangwa itsembabwoko. Twabonye aho byatugejeje. Tugomba kwirinda kurwanya umuntu, kabisobanure. Umuntu ntacyo dutwaye, twese turi abantu, dufite ibibazo byacu n'uburyo tubona ibintu. Kurwanya umuntu ku giti cye ntacyo bimaze. Tugomba kurwanya ikibi kimurimo. Kurwanya umuntu, arabarwanya bavuga ati kugira ngo tuvaneho abo bantu babi tugomba kubica. Hari umugabo witwa Hemingway yigeze kwandika igitabo cyiza cyane avuga ati yerekana umuryango w'umuntu wari wariciwe abantu cyane, bamwica abantu, ageze aho atashye asanga abamwiciye barahari. Noneho bamubonye bagira ubwoba bati aratumara. Noneho ubwo we arabegera baraganira, bamaze kuganira bavuga ati batari ko uri mu biki, bari abantu barakwiciye turabizi byagenze nabi, kuki wowe utajya kubarega cyangwa nawe gufata imbundu baraside ko muri Amerika kurasana byemewe? Aravuga ati none ati mbarashe nkabica nambagiriye neza. Ati umuntu apfuye aba yagiye ntaba kibabara, ariko giye mfite agahinda kugira ngo bumve neza icyo wakoze kibi nibabeho, ndetse babahe n'akazi bakore, bumve icyo bavugije ba bandi bayishe, nibwo bazumva neza ko bagize nabi nabo bahinduke. Uko umuntu ashobora guhinduka nibyo, iyo ugenda ubona ibi wakoze bakakwereka ko ibyo bishoboka kandi bakaguha uburyo kubikora ukigorora, ushobora kugororoka rwose ukagaruka. Kwica abantu ugira ngo urarwanya ikibi ntabwo ari umuti. Ntihazagire umuntu mwica, ntacyo bimaze. Icy'ingenzi ni ukwica, aho ndabishyigikiye cyane. Kwica, kurwanya intambara y'inkundura yo kwica ubugome, ubujiji n'ubukene. Tuzakore itsembabukene, dukore itsembabujiji, dukore n'itsembabugome. Itsembabujiji n'itsembabukene, dukore bitatu. Tumara kubitsinda, ahasigaye intwari zaba zigaragaye, kuko ubutwari ni ubwo: gutsemba ubukene, gutsemba ubujiji, gutsemba urugomo. Wenda bamwe icyo bibabwire, hari uwabigerageje nubwo atashoboye kubigeraho. Icyo gihe muri iyo ntambara y'inkundura yo gutsinda ubukene, ubujiji n'urugomo, ariyo nzira y'ubutwari nababwiye kugikubita. Umuntu ashobora kwisigamo agatwe nayo yakwigenda se ndashonga bigerageje n'izindi ntwari zose twagiye tuvuga hirya no hino, ariko urupfu rwabo, ubwo bwitange bwabo ntibugomba kuba imfabusa. Ni imbuto, ni ukubiba imbuto nziza izabyara ibiti bizera imbuto nziza izatuma abanyarwanda bisanzura, bakagira amahoro, bagatera imbere. Ndasaba rero ndangiza yuko twakora urunana rw'umutamenwa rubungabunga ubuzima, ukuri, ubukungu n'ubwisanzure busangiwe, bugasangirwa na bose, bugasangirwa hose. Mbese tugakira akabi
reka bivuge dukira kabi twese hamwe nk'abitsamuye. Murakoze. Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Uburayi na Amerika, Aziya na Oceania n'ibihugu bya Afurika biraducumbikira, ariko ntitwibagirwa ko turi abana mu Rwanda. Turagenda tukiga tugakorera amafaranga, tugashaka akazi tukiyubahisha, tukagira ijambo, tukereka amahanga ko Rwanda wareze neza. Ariko ni hahandi dukenera kugaruka ku isoko, kuko utazi yava ntamenye yajya. Amerika n'Uburayi, ibihugu byose, Aziya na Oceania, isi yose nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Isi yose, Amerika, Aziya na Oceania n'ibihugu bya Afurika biraducumbikira, ariko ntitwibagirwa ko turi abana mu Rwanda. Banyarwanda agaciro tugaharanire, mbere ya byose katubera umurage, katubera ingendo, katubera ejo hazaza. Tuzabwira amahanga ko u Rwanda rufite ibyiza, ibyiza byinshi byashibutse mu bibi rwabonye, kuko utazi yava ntamenye yajya. Amerika n'Uburayi, ibihugu byose, Aziya na Oceania, isi yose nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Isi yose, Amerika, Aziya na Oceania n'ibihugu bya Afurika biraducumbikira, ariko ntitwibagirwa ko turi abana mu Rwanda. Amerika n'Uburayi, ibihugu byose, Aziya na Oceania, isi yose nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Amerika n'Uburayi, Aziya na Oceania nibiducumbikire, ariko ntitwibagirwe ko turi abana mu Rwanda. Isi yose, Amerika, Aziya na Oceania n'ibihugu bya Afurika biraducumbikira,
ibihugu bya Afurika biraducumbikira ariko ntitwibagirwa ko turi abana